Ntukishyireho imipaka. Isomo rikomeye rya Bruce Lee: ubuzima. Bruce Lee ni umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye mu guhindura uburyo isi ibonamo imyitozo ngororamubiri, cyane cyane muri kung fu. Imyitwarire n'imitekerereze. Ntabwo yari umuhanzi w'imirwano gusa, ahubwo yari umuntu watekerezaga cyane ku buzima. Imwe mu mvugo ze zizwi cyane iragira iti: "Niba uhora wishyiraho imipaka mu byo ukora byose, yaba ku mubiri cyangwa ku bindi, imipaka izagera mu buzima bwawe, izakwirakwira mu kazi kawe, mu mitekerereze yawe no mu mibereho yawe yose." Iri jambo rifite uburemere bukomeye. Bruce Lee yagaragazaga ko imipaka myinshi dufite ituruka mu bitekerezo byacu, atari mu bushobozi. Yizeraga ko umuntu ashobora kugera kure kuruta uko abyibwira, gusa ibyo bikamusaba kwemera kwikuramo ubwoba no kwizera ubushobozi bwe. Ku bwe, ubuzima si ukwiyumvamo aho ugarukira, ahubwo ni ugukomeza kwaguka, kwigerageza no kwiyubaka buri munsi. Bruce Lee ubwe ni urugero rwiza rwabyo. Yavuye ku ntangiriro zisanzwe, arakora cyane, yitoza nta kurambirwa, kugeza ubwo aba umwe mu bantu bazwi cyane ku isi muri kung fu ndetse no mu myidagaduro. Ibi bigatuma twibaza: ni kangahe twishyiraho imipaka tutazi? Ni iki cyatuma tugerageza ibirenze ibyo twiyumvamo? Ese gutsinda bitangirira mu mubiri cyangwa mu bitekerezo? Igisubizo cyawe ugishyire muri comment. Tugaruke gato kuri Bruce Lee. Isomo rye riroroshye kuryumva, ariko rirasaba umuhate. Ntukishyireho imipaka. Ibyo utekereza nibyo bigena aho ugera. Iyo uhinduye imitekerereze, n'ubuzima burahinduka. Iyi yari The News Jam.